Kicukiro habereye amahano y'umugabo afashe umwanzuro utari mwiza wo kwica umugore we amuteye icyuma mwibere. Yongwe TV ikimara kugera aho aya mahano yabereye twaganiriye n'abaturage twasanze. Makuru mfite hano ni umugore n'umugabo wishe umugore we. Amakuru yarahari nuko bavuze ko mu gitondo ngo bari babyutse barwana ubundi bigakemuka bakiyunga none mukanya ngo baje barwana umugabo nyine arusha intege umugore aramwica yafashe icyuma ngo amutera mu ibere nyine mu mutima nge nageze numva bavuga ko hari umugabo wishe umugore we nkamano numva bavugaga yuko wenda icyo yaba yamuhoye cyaba bishingiye kugucana inyuma hagati aho ngaho numvaga bavuga ko ari umugore we wacaga umugabo w'inyuma none umugabo we kwihangana bikamunanira nyine arakamwica nawe akagerageza kwiyahura ikintu gikwiye gukorwa ni ukugira ngo abashakanye hagati aho ngaho habeho kudahemukirana bizerane bareke gucana inyuma cyangwa se niba habayeho kutumvikana babigeze mu buyobozi ubuyobozi buze bubikemure aho kugira ngo bazagere aho kwicana babwira ubuyobozi ubwo bakabatandukanya hakiri kare umwe atari icyo undi kimbere anaturuka ahantu henshi burya hari ukuntu bavuga ngo ugasanga nk'umugabo baramushinja we naho kudahahira urugo kandi yakoreye umushahara udafatutse uko awuzanye umugore imwe na imwe ntawushime noneho umugore yagira gutya wenda ashaka kubikubaza uko byagenze umugabo byaterwa n'uburakari yifitiye n'uburyo yiriwe akubitwa bikaba ngombwa koza n'umujinya kandi akabikora ibintu atateguye bitari biri mu nzira yo kubikora icyagombye gukorwa rero njye ndumva hakakwiye kubaho ubukangurambaga hagati mu miryango hose umugore akigishwa ko umugabo atari we nkingi y'urugo cyane n'umugore akumva ko atarambirije ku mugabo ahubwo icyo umugore yabonye akakizana mbere y'uko akibaza umugabo twahamagaye kuri telefone umuyobozi w'umurenge aho aya mahano yabereye ariko ntiyadufata biba ngombwa ko twiyambaza umuyobozi w'akagari ariko nawe atubwira yuko aba bombi ari uwitabye Imana ndetse n'uyu mugabo bikekwa ko ari umuhitanye atazi amazina yabo ntabwo nzi niba ari umugabo bamwishe biracyari mu iperereza mwakegera urwego rwa RIB babafasha kumenya niba umugabo ariwe bamwishe ntabwo twari twabimenya natwe biracyari mu iperereza wishwe se ninde wamwishe ninde biracyari mu iperereza nanjye ntabwo nabimenya nahageze bamaze kubatwara ntabwo nari namenya amakuru ye neza ariko amazina mwaba muyazi amazina yande iyo umudamu witabye Imana n'uwo mugabo bakeka ko ari we waba wamuhitanye amazina nzi n'ay'abavandimwe be ntabwo witabye Imana ese murabona biterwa murakeka ko biterwa n'iki kuba bashakanye barimo kwisiranamo bakaba bakivuga ntabwo rwose nakubwira ngo biraterwa n'iki ibibazo biri mu muryango bari byinshi igitera urupfu burya abantu babiri nibo baba bakiziranyeho ntabwo rero nahamya neza ngo yishwe n'iki byari byatewe n'iki hatari ibisohoka bivuye mu iperereza turamutse tumenya ibyavuye mu iperereza twababwira nta kibazo iyi nkuru yamenyekanye ahagana amasaha mbiri z'ijoro ubwo uyu mugabo yari amaze kwica umugore we Alani Nkotanyi Gashiramanga kuri Yongwe TV i Kigali Mukabisanga Rachel n'umukecuru w'imyaka 70 utuye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Niboye akagari ka Niboye umudugudu wa Kigabiro akaba asaba leta ko yamushakira aho gutura nakomeze gusembera ikintu nsaba leta nuko banshakira aho kuba aho kuba nanjye ndi umunyarwanda kazi bakanshakira ahantu nsazira dore imyaka mfite ntagiye nshigaje wenda nanapfa bagafata inzu yabo ariko nkabona aho njyane sinkomeze kuzerera hanyuma ikibazo cyawe si cyo kuba udafite aho utuye hari abayobozi bakizi yo cyane barakizi rwose barakizi ntubise bambwira ngo ndi no ku rutonde ariko umwaka imyaka ibiri irashize hafi ibiri
irashize ubwo rutonde rwo bazahabwa inzu ntayo mbona ubwo nuko mbese nkibungera gutyo ikibazo cyawe kigejeje mu buyobozi ubwa mbere nakigejeje ku karere hariho umumeya witwa Gandamage ndumva hashize nk'imyaka igeze muri 5 ndategereze ndaheba mu bwa kabiri nkigeza ku murenge uwe murenge murenge wa Niboye ubyari gari hashize nk'umwaka Nanejo nanone ndo hari kindi giye nageze nabwo nkibwira meya w'umugi yaje nahanga ariko si Rubingisa nundi wavuyeho namwibagiye se nkimwibuka nawe ubwo abaramubwira ati uyu mubyeyi agomba kubona inzu aho kugira ngo bavuge batireka tujye gushakira umubyeyi inzu ahubwo mu gitifu yanyirukanseho angezaho nari incumbitse riyepfo kugishanga ati biriya bintu wagiye kubivugira icyariye ari gitifu wabivuze icyo gihe ubibwira umuyobozi w'umujyi wa Kigali gitifara hari aho ngaho burakizi rwose yuko ntagira homba kuko iyo butakimenya ku kariye batabimenya ntago mba nagiye ku rutonde twaganira mu Kamazimpaka Florence muturanye w'uyu mucecuru atubwira ko uyu mucecuru atagira habarizwa kuko nahacumbitse ari mu cyahoze ari bagiro ry'amatungo aha na fitatu ya aracumbitse ha hagira barizwa bahora bamubwira ngo bazamuha inzu yarategereje nanone aze ko hahoze ari mu ibagiro abantu bose batuye ko arindushye kuri telefone tugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Niboyi yatubwiye ko ku rutonde rw'abagomba gutuzwa ari benshi ariko bakora uko bashoboye bakabagena amafaranga y'ingo bakabafashisha buri kwezi mu gihe agishakishwa ubutaka bwagutse bwo kubatuzamo batishoboye no gutuzwa bigendana n'amikoro y'igihugu yego biri naho wenda nk'umurenge wa Niboyi uyu munsi nta hantu hari ubutaka wavuga ngo barubakirwamo by'umwihariko ariko dufatanya n'ubuyobozi bwacu bw'akarere yego uburyo ngira ngo urabyibuka mu myaka nk'isatu ishize hari abaturage batujwe mu mudugudu wa Rusheshe n'abandi za Gahanga yego harimo n'abandi boye ariko ari kwa gufatanya kw'imirenge muri kodi y'akarere ubiki uyo ubuyobozi bubonye ahantu hari butaka bwa leta abaturage b'uwo murenge bishyira hamwe ubushobozi bw'abaturage bafite bakubakira bagenzi babo kandi rero mu by'ukuri nawe ubiroye ni runini ni runini ubu icyo dukora nk'uyu by'umwihariko afashwa muri bano bahabwa ingoboka ya buri kwezi yego icyo sinzi niba yakikubwiye yabitubwiye ko ayihabwa nishyurwa mituweli urumva rero mu by'ukuri tuba tumuzirikana ibyo tubona nibyo natwe tutarabasha kubona nyuma kuba hari ubanje uriya ahubwo yagashimye Imana kuko tubashyira ku rutonde ubu nk'aba duha direct support mu mugabo nge naho kuba twebwe babigenda bitworohera yego mu by'ukuri rero uko tugenda tubona ubushobozi n'ahantu ho gutuza abantu bose bari ku murongo ubanza akabavuyeho ndagakurikiraho ubwo bose baturizwa rimwe icyo twakubwira wenda nk'uwo yaganirije ni ugukomeza ku buyobozi buramufite kimenyeko n'iyo ngoboka nahabwa buri kwezi n'amahirwe agatuzwa biradufasha Alan Nkotanyi kuri Yongo TV i Kigali.